Genda buhoro, uba amakara ashyushye mu kanwa. Ndakubaza, amafaranga naguhaye miliyoni ye cash ngo uyimuhe ibintu birangire, wayamuhaye, ntiwayamuhaye? Ibintu ni bibiri. Ariko naga agasuzuguro kawe, wangiriye hejuru y'umugore ngo ufate uri kunsambanyiriza umugore, usinyira miliyoni 18 n'urutoboye urama, none urimo uraza kunyaka ngo amafaranga ngo nahaye Mucyo. Mucyo naguha amafaranga y'akavuroki? Ariko uriya mugore wongeye kumugira igikangisho, bombafu. Si umugore wanjye? Ntunkozeho se ugewe? Kamubwire rero, ayo mafaranga y'ubanza uyibagirwe. Niba ikigoryi umugore wawe kumbasi nkayoza, birakureba, umugabo w'injijite. Geza aho, geza aho, shogoshera ugende uve mu maso. Wirirwaga wicundagura hejuru ya Inesi, ukamutera inda, warangiza ukaza kugereka ku bantu. Wumva ko ibyo bintu hari umuntu ushobora kubyemera? Ariko ubundi gahoro, ubundi uri mugabo nyabaki? Ngende ndongera ngo usubirishemo: yaguhaye amafaranga cyangwa ntawe yaguhaye? Umva nkubwire Mucyo, amafaranga yayampaye, ariko nta n'urutoboye naguha. Amafaranga naguhaye arahagije. Urukwavu rwanjye naguhaye byahwaniyemo. Ushatse kuvuga ko nta mafaranga uri bumpe? Gahoro, tutaraburizanya njye nawe. Ndashaka amafaranga, nta kindi. Ndakubwiye ngo nta mafaranga ndi buguhe, ukora icyo ushaka, toka. Gahoro, ngenda batanga. Uriye uriya ngo ngutiye nk'utiye umucanga kinizera, uza kumvogera iwanjye gusa. Nagutiya, nagutiya, narangiza nkakwirenza, uzagaruke hano. Chéri, noneho byakomeye, sinzi uko biri bugende. Karitasi avuye ahangaha arimo ambaza kuri Nesi, kandi uriya mugore namwitegereje mbona hari byinshi ashobora kuba azi birenze kuri Nesi. Buriya wasanga amenye ko Inesi byarangiye. Ngo? Nta kindi cyamuzana hano. Ngo Inesi byarangiye gute se? Niko bimeze. Ahubwo reka nkurikirane ibyo, ndaje. Ukurikirana ibyo kandi numva byose neza ubizi? Ahubwo si ubwo ibyo ni ibintu byo kwicarana ukabihishira? Nyamara bino bintu ndabona hari byinshi bibyihishe inyuma. Ariko se ndinaza kuguha raporo y'ibya Inesi? Ahubwo ibyo byarakurebaga. Ikimbabaje n'umupangu wanjye byishe gusa, baba we. Chéri, wambara ukambwira neza ibya Inesi koko? Mucyo, Ines ni mushiki wawe bya nyabyo? Bamuteye inda urabihisha, Gahuru nawe uru barapanze baramwivugana, nabyo urabihisha. Ubwo we ntabwo uri umwicanyi? Madagezaho niko mada uje hano uje kunshinyagurira. Nta rawuru, nta mugore, mwese muri abatekamutwe. Uje hano ngo turangize deal? Mucyo, ibyo nakwemereye byose ndabiguha, ariko nkeneye kumenya ukuri guhagije. Nta kintu narenza ku byo nakubwiye. Turangize deal cyangwa umbwire tubireke. Impapuro wazizanye? Ahubwo se wowe wazanye amafaranga? Ntayazanye. Mucyo, ayo mafaranga nguhaye uyakoremo itiki, uhunge uve muri uyu mujyi, kuko ntawamenya ibizakurikiraho. Tuza madamu, ibizakurikiraho wowe ntabwo bikureba. Bishoboka wangu, ntabwo nayakura heza nawe nabona. Utete mu buzima bwawe, ufite ubwenge, uri ikigoryi, uri igiki? Bene wankoreye n'ibiki? Karaga ngo nibyo kanyihamagara, kantekerereza ibintu byose wagakorera ukuntu byose byagenze, urumva? Kugira nahitemo kujya kuntanga, usibye kubona ko ngafasha nugakunda akazi nkuzinga umusambi. Urangije amafaranga ngo n'urutorero wamuhaye arabintekereza byose, imva n'imvano yabyo. Gahuru rero rwose tutaburanyije ebana, sinanirwa mbisubiramo ayo mafaranga yambi. Raoul, genda gake ugabanye kuntuka utaza kurara muri gereza. Ariko uraza koko ndara muri gereza se ufunga niwe ufungura karaye rwa ntambi nta mafaranga nigendere wa. Ariko urinda umbwira ngo nguhe amafaranga wigendere muri miliyoni 18 ufitiye, vanamo miliyoni 1 wampaye ejo bundi, hanyuma umuhasigaye nanjye nyashyire mucyo. Ibyo bigize igikangisho buri munsi buri munsi buri munsi, 18 18. Ako se nabigira igikangisho? Ntabwo nagufateje umugore wanjye. Umugore wawe se afite iki kiguze miliyoni 18 hakurya mu nyurabwenge bwawe? Ako sigaho uko kunyujya ni koko reba sinshaka ukandagira iwanjye, umugore ni byose yarabimenye, wajya kubona ukabona nantanze ubu nirirwa mbibera aho hose, nta n'urutoye mfite, unani wajya n'impuhwe ko kampana duke. Rawuru, kereka niba nta matwi ugira yo kumva, ari njye nawe urimo amafaranga n'indi undi n'indi. Ngaho iyo uri kuvuga ngo amafaranga mba numva unteye iseseme ngiye nko kuruka, siko wagira ngo amafaranga wangurisha. Hakuzi ko wirengagiza n'amasezerano dufite. Gira nyirabukara y'umugore wawe ntigiye kugira igikangisho. Nyirabukara w'umugore wanjye wari ugiye kumunama hejuru nta kintu mukurikiyemo. Wampaye ibyiza 400 byibuze bikaba binsunika, mfite ibibazo pe, mbabarira noneho. Ibibazo byawe simbyishingiye, ahubwo mvira mu rugo genda, cyangwa nihine mu nzu ngaruke urebe ukuntu ugenda. Mbare kabiri wagiye. Uriya ngo utiye nk'uti umucanga kinizera uza kumvogera iwanjye gusa, nagutiya nagutiya naragize nkakwirenza, uzagaruke hano. Ngaho mbwira icyo nshakira kandi umbwize ukuri kuko ibyinshi ndabizi. Mbere na mbere ndashaka ngo tuvugane ikibazo kijyanye no kwimuka nkabavira mu nzu. Ibyo kwimuka byihorere, nyirabayazana ndamuzi. Ngaho mbwira ibindi. Ariko Karita, ubure umugabo wawe Rawu acunga naragiye mushubati kuvugura inzu ngiye kwimukiramo, azamvogerera urugo narangiza ansambanyiriza umugore. Rekera kuntera isesemi n'undi munsi. Ubwo ibyo nakubwira urabyumvise? Ibyo uri kumbwira. Wakicaye nkaguha ibimenyetso bifatika. Ibimenyetso? Kandi biri bugutungure. Turebye ibimenyetso uri kuvuga. Icara gato nkwereke. Ariko njyewe ntabwo mvugisha ukuri. Iyi ntabwo ari sheke umugabo wayasinyiye maze kumufatira hejuru n'umugore wanjye. Iyi si inyandiko twagiranye amaze kwemera ko yankoreye icyaha cy'indengakamere. Mpereza ibintu byanjye. Mwese muri kimwe. Ubundi se njye birandeba hiki? Ngo bikureba hiki? Hiki. None se soma hano witonze. Aha handitse ngo iki? Uretse itonde. Muri aya masezerano ntabwo ubona ko handitsemo n'umugore wa Rawuru Ukaritasi. Yatwara gusinyiye, iyi sinyatire igaragaza ko ari wowe wabisinye uhari. Nubwo wabihakana ninjya kubatanga kuri banki mwese bazabafata babashoreranye kuko ikibazo mugihuriyeho. Cyangwa se uhitemo tubihuze n'amezi miliyoni 18 tuzibarire imyaka nzamaramo nirangira mbasubize inzu yanyu. Yego Kigali si ikigoma. Miliyoni 18 nzayibamo kugeza nshaje. Shiri, ubu mvuye kubura wa mugore wa Rawuru, ndamuhabuye aratitira, ryaterabwe ntiwamenya aho ryarigitiye, ubu arahinda nka sekadege. Namubwiye ko za miliyoni 18 natazishaka ngo azime, inzu ye ngomba kwiberamo ubuntu. Ariko kuki wumva ari wowe uzi ubwenge wenyine? Wamenya se wari gutekereza icyo ahubwo? Erega njye ndategura, chérie. Ahubwo genda wambare neza, ushyiremo ka kajipo kawe kakandi abantu bareba bakarya amenyo, uze tugende nkugurire inkoko, nkugurire ka divayi, utaha umeze neza, kuko igitego nsinze ni passe wampaye y'umutwe. Ariko kuki ukunda kwishimira mu byago by'abandi kandi ari wowe wabibateje? Njye nubwo wabishyizemo, ntabwo nigeze mbyishimira habe na gato. Njye ntabwo ushyigikiye ari amanyanga yawe. Ariko chérie, kubera iki mbona udatuje? Kuki utishimye? Tugize amahirwe, tugiye kuba mu nzu y'ubuntu, ntituzongera kugoka dushaka amafaranga. Nayo ngo iki? Reba nk'ubu Rawuru agiye kwangara, umugore we nawe agendeze ye yaba inzererezi aho ngaho. Ntabwo nzigera nemera ko Rawuru yangara, sinshobora kubyemera habe na gato. Ngo iki? Sinshobora kwemera ko Rawuru ibyo byose Ariko ibyo ndi kumva nibyo, umugore yasaze cyangwa ubuse ukwangara kwa Rawuru bigutwaye iki? Bimubaho. Umva rero nkubwire, kandi byose ni wowe. Yaba wari uzi ko wa munsi Rawuru yasize anteye inda. Ngo?